nshuro ya kabiri yagiye kugerageza. Akibivuga benshi bagize ngo ni imikino ntabwo azabikora, nyamara burya ngo yarakomeje. Nahimana Tomasi muri village rubwira ashaka kuyicara ari nka perezida ngo yiteguye ko abanyarwanda bazamundaga za majwi. Amatora ya perezida agiye kuba muri 2024 akomatanije hamwe n'ay'abadepite. Izi nteko ishinga amategeko Padiri Tomasi Nahimana ashaka kuzaba mu kandida perezida ndetse nabo bazaba bari kumwe. Niki Tomasi Nahimana yishingikirijeho? Bamwe akimara kumva amagambo ya Tomasi Nahimana batangiye gutekereza yuko ibyo atekereza atazigera bigeraho ndetse atanashobora kubigeraho, ndetse bamwe akagira ngo ni imikino ngo ntabwo azabikora. Ariko we yemeza ko azabikora, ngo afite gahunda yo kuzaza i Kigali azanywe n'indege izamururutse i Kigali ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Kigali Kanombe, maze agashinga ishyaka. Yamara gushinga ishyaka agatanga umupurezida umwemerera kwiyamamaza we n'aba bazaba ari kumwe, maze bagahatana n'abandi. Tomasi Nahimana benshi bavuze bati ubundi uyu nguyu niyo baye umwemerera, imitekerereze y'ubwayo yasenye ibyo agiye gukora kugira ngo umuturage amuhijwe ibyagorana. Nubwo leta yamwemerera kwiyamamaza nta kintu na kimwe ashobora kugeraho, nyamara nabyo biracyagorana cyane. Dore ko bitari byanatangirwa na Padiri Tomasi Nahimana, ngateganya ko azafata hoteli mu kirere akerekeza i Kigali maze agatangira imishinga ye. Aganira n'uwitwa Murinda Habi, Tomasi Nahimana abajijwe ibibazo byinshi yifashe amwe mu magambo yo kuri iyo televiziyo Murinda Habi. Tomasi Nahimana asobanura uburyo yiteguye amatora. Ibi dushatse kumenya bitewe n'uko Tomasi Nahimana yahimbiwe indirimbo n'uwari umuhanzi mu ngabo z'u Rwanda RDF yitwa Sergeant Robert Kabera. Uyu n'abahunze igihugu cy'u Rwanda yamuhimbiye indirimbo yo guhamagara abantu kumutora ngo aze mu gihugu kimeze nka paradizo kirimo ibibazo byinshi. Anenga leta yo uyu munsi yuko ngo ifite ibibazo byinshi abaturage baberewe nabi, ngo perezida Nahimana Tomasi nahagera ngo ibintu bizaba bibaye byiza. Tomasi Nahimana yasubije mu bibazo yabajijwe na Murinda Habi maze asobanura uburyo biteguye kuza muri aya matora. Ndakure kugira ibintu ukurikira, ukomeze kubana natwe. Nabyo ni ibintu mwumva muzahatanira cyangwa ikibaraje ishinga n'umwanya wa perezida wa Repubulika gusa? Abazi uko inzego z'ubutegetsi zikora ntacyo byaba bimaze guhatanira umwanya wa perezida wa Repubulika gusa, kuko niyo wawutsindira ntabwo wayobora igihugu udafite abari mu nteko ishinga amategeko bahagije kugira ngo babashe gutambutsa ibyemezo n'ibyifuzo mwifuza gukorera Abanyarwanda. Twebwe rero uko tubiteganya tuzajya mu Rwanda dushinge y'ishyaka, nitumara gushinga y'ishyaka duhatanira umwanya wa perezida wa Repubulika, ariko dushishikaze n'abanyarwanda badushyigikiye guharanira gutorwa mu nteko ishinga amategeko. Uko nuko tubiteganya kandi birumvikana, nta n'ukundi ntagomba n'ukuntu umuntu yaharanira umwanya wa perezida wa Repubulika wonyine ngo azabashe kuyobora igihugu niyo yabitsindira. Hari ikibazo rero kibazwa na benshi, mwe mutavuga rumwe n'ubutegetsi buriho muri iki gihe, mwumva noneho hari ikintu cyahindutse kugira ngo mwizere ko hashobora kuba amatora anyuze mu mucyo n'ubwisanzure ariko munatekanye, mwe mutavuga rumwe n'abarabutegetsi? Icyo kibazo kirakomeye kandi kirashishikaje cyane. Ubwo ndavuga ngiye ku giti cyanjye nkuri, kuko nigeze kugerageza kujya mu matora yabaye mu 2017. Nagerageje kujyayo mu kwa 11 muri 2016 ngarukira Nairobi, atari uko nshatse kugaruka ari uko batubujije kugera mu Rwanda. Nashatse kujyayo mu kwa kabiri mu 2017 tugarukira i Bruxelles, atari uko dushatse kuhagarukira ari uko batwambuye uburenganzira bwacu bwo gusubira mu gihugu cyacu. Wibuke ko nyuma yaho naracaye ndabitekereza biranzunguza mu mutwe, nibwo nahamagaye bagenzi banjye ngo dushinge guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro. Nicyo gihe yatangiye muri uko kwa kabiri. Iyo mpimye rero iyi myaka ishize, ku ruhande rwanjye hari byinshi cyane byahindutse. Ibyo byinshi cyane uko mbipima ndabanza nkabyipimiraho nkareba imyumvire nari mfite icyo gihe, nkareba imbaraga nari mfite icyo gihe, ubushake nari mfite icyo gihe, nkabona hari byinshi byahindutse. Kimwe mu byahindutse rero ni uko nabashije gushakana n'abandi bantu bafite ubushake, dukora ikipe igaragara ubu mbona nishimiye kurusha iyo nari mfite muri icyo gihe. Ibyo nshaka kuvuga ni uko ikihinduka buri gihe, ibya politiki tutangiye kuganira ibya politiki ni ikintu rwose mu Gifaransa bita rapport de force. Reka mbanze mbisobanure neza, inkotanyi nizitagira icyo zikanga nizumva zigifite ububasha nk'uko zari zifite muri 1945 mu 2023 mu 2017 nta kizazibuza gukora ibyo zakoze.
no kuvuga gushyira abandi ku ruhande gufunga abo batavuga rumwe ndetse no kubica nta kizabibuza gukora kubikora gutyo icyo rero abasabwa guhindukuzana impinduka bagombye kubaka ni izo mbaraga nyine zatuma inkotanyi zikoraho zikavuga ngo birashyushye cyangwa biratwika zikagira ibyo zireka ingeso yabo yo kwikubira byose no gufunga urubuga rwa politiki bakayireka aho rero niho abantu bagomba kubaka niho rero tugerageza buri wese agatanga umuganda we twebwe ngiye nabivuga mu nzego zitari nkeya niba ari cyo kibazo bajije nabivuga mu nzego zitari nkeya twagerageje kubaka iyo raporo de force n'ubu tugikomeza kuko niba ntacyo twubatse reka da niyo ndajya mu ndege bayibuza kongera kugenda cyangwa se washyika bakagufunga cyangwa se bakagutesha umutwe nk'uko babimenyereye mbese iyo ngeso niyo tugomba guhangana nayo icya mbere rero ngewe navuga nyine ni icyo gicyo cyuko ubu ngubu abo twakoranaga icyo gihe tugenda ni uko byagiye bigenda abantu bagiye bananirwa bakigendera mu bindi ariko nabonye abandi bantu benshi kandi bafite ubushobozi bafite imbaraga bafite ubushobozi bwo mu mutwe bwo ubushobozi intellectuel turi kumwe ubu nizeye kurusha icyo gihe ukeko icyo gihe nshaka no kugenda nabuze n'abamperekeza ndinda mperekezwa n'abantu batatu gusa batatu harimo n'umwana w'amezi atandatu yari yabihisemo herekezwa na madamu Nadine mperekezwa na Vena bagifite ubwoba bukomeye cyane bavuga bati ntabwo twagenda ubu rero ntabwo ariko bikimeze ngira ngo niyo twashaka kugenda turi 20 ubu noneho twagenda icyo ni ikimenyetso kigaragaza rwose ko hari ikintu cyahindutse hanyuma kandi uko ibintu byari bimeze icyo gihe icyo ni icya kabiri mu mutwe navuga ngo ari mu mutwe wanjye ari mu mutwe w'abanyarwanda ari mu mutwe wabo turi kumwe hari ibintu byinshi byahindutse kuko nyine tumaze iminsi tuvuga ngo ducane ku maso dutobore tuvuge hagati aho twarahombotse rwose turavuga twaribohoje dutera hejuru ngira ngo n'inkotanyi zarabibonye ko abanyarwanda basigaye batinyutse kurushaho abo mu Rwanda nibo batarabasha gupima ariko nabo barahambutse kurushaho bari bameze icyo gihe icya gatatu rero ni ubushobozi diplomatique ni ubushobozi bwo kuvugira ingufu ko ari ibihugu byadushyigikira icyo gihe baratugaruye tubura icyo dukora cyakora nagize akajinya nyine nkiri nk'inayirobi nkavuga nti kutagira ubushobozi rwose mba ngiye noneho ku ngufu tu hanyuma nta mahanga yadutabaye cyane twagiye muri Commonwealth i Londres bahamagara Kigali barivuguruza bati igihe baduhagarikaga bwa mbere kugeza n'igihe Perezida Kagame ubwe icyo gihe yavuze ngo ntabwo yumva impamvu bambujije gutaha nandika communique ntenda gushimira ko ba Perezida ariko ndaje hari mu kwa 11 z'ukwa hari mu kwa 11 2016 kwa kabiri mba ndagiye ngiye se baratwakiriye reka da hari icyo babaye se kuri iyo ngingo ntacyo muri iki gihe mbona ahangaha hari igisha gikomeye cyane kizanagaragara neza muri iyi minsi hari ubushobozi bwo mu bubanyi n'amahanga twagize tutari dufite icyo gihe kandi burya ntibakakubeshye zirankotanye nazo zigira ubwoba hari abo zitinya hari ibihugu zitinya hari ibihugu zibizibwira ngo ntimukoreho ntibakoreho ejo ntibabonye ko batwara Paul Rusesabagina nturi kavuga bakavuga menshi ko bazamuhana bihanukira ubusa ari hehe ko bamurekuye by'abagendekeye gute n'amagambo menshi bari bavuze ibyo bihugu rero ndabitinze mugiye kureba uko bizahagarara muri iyi minsi nabyo muri icyo kibazo cyerekeye amatora hari ibihugu rwose bizahaguruka bikadushingira igiti bikemeza ko ari amatora atagomba kuba nk'uko yagenze mu myaka yashize bari abantu bamaranye ubutegetsi imyaka 30 kereka niba baravukiye gutegeka nk'uko bamye abasokuruza babo bamye babyemeza noneho abandi bo bakavukira kuba bera abagaragu nakomeza ubushobozi bwa gisirikare ntacyo nirwa mvugaho kubera ko muri iyi minsi bari mu ntambara hari intambara iri mu gihugu cyacu turaza kubigeraho icyo kibazo turaza kukigeraho kijyanye n'intambara twumve namwe uko mukibona ariko mbere yaho ubundi iyo usomye amategeko yo mu Rwanda uhereye ku itegeko nshinga itegeko risumba yandi nayabona na kujya kwiyamamaza cyangwa kwiyamamaza k'umunyarwanda umunyarwanda kwiyamamaza ubundi ntabwo nta muntu runaka cyangwa ishyaka runaka cyangwa abategetsi runaka bo kumuha nkurikije ibyo abantu bari kuvuga ni ikibazo mbariza n'abandi abantu baragira bati ntabwo ubwo burenganzira ntabwo ari ubuguha ahubwo ni uko n'abafite imbaraga ntabwo bari ku butegetsi ntawe bagomba kubangamira ntawe baha ubwo burenganzira kuko ubwo burenganzira buremewe n'amategeko agenga u Rwanda ariko
ikitemewe kitaricyo nicyo kububangamira umuntu ngo ubwo burenganzira bwa bugire kububangamira none ubu mwizeye yuko abari ku butegetsi nabo bifuza kubugumaho batazakoresha ko bashoboye ngo babangamire ubwo burenganzira bwanyu murumva mwishingikiriza gusa kuri icyo ngicyo warusorejeho cyo kuvuga ngo noneho abanyamahanga bari hafi aho kugira ngo bakurikirane ayo matora ko yagenda neza nkaho ari abategetsi b'abategetsi b'u Rwanda ntabwo nashoje buriya mu kwerekana ntabwo nashoje mu kwerekana ibimenyetso byerekana ko ayo matora ashobora gushoboka uyu mwaka hari hasigaye bibiri by'ingenzi nashoboraga kuvuga ariko reka kubera icyo kibazo mbajije reka ngaruke ku ishingiro ry'amatora ubundi byo gutora abategetsi ntabwo ari ikintu kizanye gutyo kandi abanyarwanda ntibagihoranye kuko kugera mu myaka ya za 60 abanyarwanda bayoborwaga n'ingoma ya cyami ishingiro ry'ubutegetsi ryari mu biganza by'umuntu umwe witwa umwami akabikorana n'abirube abandi banyarwanda bakabagaragu baba bakuvuga ishingiro ry'ubutegetsi rwose ryari mu maboko y'umuntu ni wari wemerewe gukora politiki wenyine nta kundi ikibazo dufite muri iki gihe nuko abagarutse ku butegetsi bafitanye isano nabo ngabo bakibyumva batyo ariko cyari cyabihinduye n'iki icyabihinduye suko umwami yavuze ati ndi umuntu mwiza rwose abaturage mbahaye uburenganzira bwo kuba namwe mwakwihitiramo abategetsi noneho ibintu birahindutse abanyarwanda ubwo burenganzira bwa babuhawe na revolution bahawe na revolution 1956 amatora y'amakomine yabaye muri 1960 bwa mbere amatora ahinduka uburyo bushya bwo gufata ubutegetsi bwabaye ubwa rubanda bakaburagiza abo bishakiye icyo kintu kijye kibukwa ntabwo rwose hari umuntu w'umutegetsi watanze ubwo bubasha kuko ari umuntu mwiza nuko abaturage bihagurukiye bakabiharanira bakabirwanirira revolution rero iyo bidakunda iyo hagize abantu bakomoka kuri izo ngoma za cyami bisubiza ubwo butegetsi noneho bakongera kumva ko bavukiye gutegeka abandi bakaba abagaragu babo rya revolution yabaye muri 1961 iyo revolution ubwo yendira irakenewe ubu ngubu kugira ngo abaturage bongere bisubize ububasha nkuko byari byanditse mu ndirimbo y'igihugu ngo waduhaye kwitorera abategetsi kuko ubwo burenganzira barabusubiranye biragaragara bamaze imyaka 30 barabwisubije barabwambaye abaturage ni nabyo uvuga ntabwo aribo babutanga abaturage barabufite n'itegeko nshinga banditse bakarigorofanya uko bashaka ntabwo bigeze babukuramo buracyarimo abaturage baracyabufite ntabwo nagombye guhaguruka ngo ngiye mu matora ngo bambuze kwinjira mu gihugu cyanjye ubwo bubasha ntabwo bafite rwose ibyo ni ukurengera ntabwo umunyarwanda uri mu Rwanda yashatse kwiyamamariza kuba perezida wa repubulika ngo bibe ikibazo gikomeye bagombye kumureka akuzuza ibisabwa n'amategeko by'ingenzi akajya mu matora abaturage bakamutora cyangwa ntibamutore urubanza rugacibwa na rubanda byumvikane ko ubwo buryo rero bwo gutegeka ari abaturage babigennye bariya bari ku butegetsi mu Rwanda ntabwo bumva ibyo ari byo nako bashatse kubyambura abaturage barabyigumanira bo icyakora amatora bayakoresha nyirarushwe nyine kuko hakenewe ko bigaragara ko kuri iyi si nta wapfa kongera kuyobora abaturage babizanze bavuga ko batabishyigikiye niyo wabeshyera abaturage ukoresha amatora ukanabiba amajwi ariko nibura uba wagaragaje ko icyo cyanzu utagisimbuka nibyo rero biri kuba muri iki gihe akaba ari nayo mpamvu nsoza kuri iyo ngingo nongera guhamagara abaturage b'abanyarwanda bavuga bati wenda iki gihe ni icya revolution nk'iyo muri kiriya gihe yo kwisubiza rwose no kwiga neza uko haboneka imbaraga zo kwisubiza ubwo burenganzira bwo kwihitiramo abategetsi kuko bariya ntabwo babyumva warukomoje ku kintu cy'uko buriya butegetsi hari abo bwagiye bukoma imbere bari bafite nabivugaga mu kanya uburenganzira bwabo bwo kuba bahatanira imyanya inyuranye harimo n'uwa perezida wa repubulika ariko bamwe ukumva ibyo baregwa abantu babishushoza bakavuga bati biriya bintu ni ibihimbano ariko bikabajyana ibyo bihimbano bikabajyana abantu mu munyururu cyangwa bigatuma batabasha no kwiyamamaza bakavuga yuko muribuka nk'ibyabaye kuri ba Diane Rwigara ba mwene data aho bavugaga ngo amasinyature agera kuri 600 basaba hirya no hino mu gihugu bati ni amahimbano aya n'aya abantu bapfuye ariko mu by'ukuri ugasanga abantu bagira bati umuntu nka Diane Rwigara cyangwa mwene data bamaze igihe mu Rwanda abaturage hari ababibonamo rwose bakavuga bati ntabwo bagura amasinyatire 600 ntabwo ibyo bintu bishoboka mu gihe hari undi wibereye mu Bufaransa bagira bati amasinyatire yawe yabonetse Nahimana
ibyo ngibyo ugasanga yuko bivuguruzanya. Icyo mbivugiye ni ukugira ngo umubaze niba mwiteguye no guhura n'ibigeragezo nk'ibyo byo guhimba ibyaha kugira ngo mugotwe cyangwa se mukomwe imbere. Dufashe nk'urugero, hari abantu bari kwandika bati padiri urabona Gakire bari kuvuga yuko ngo yakoresheje inyandiko mpimbano hashobora kuba harimo na pasiporo. Ibyo ngibyo ubwabyo byo ntabwo mutekereza ko bashobora kubiheraho bakaba bakubuza inzira wari urimo? Erega ndongera mbisubiremo, niba inkotanyi zigifite ubushobozi nk'ubwo zari zifite mu ntangiriro zigishobora gukora bene utwo dukino tumeze gutyo, ntacyo bimaze kuvuga ngo ngiye mu matora hariya. Icyo nizeye nuko muri aya mezi makeya ari imbere hari ubushobozi zitazaba zigifite. Niba zigifite ubushobozi bwo gutobatoba ibintu gutyo, bwo gutobatoba uburenganzira bw'abantu, bwo guhimba utuntu bakabikomekaho bigakunda, iyo mikino ntabwo nshaka kujyamo, ntabwo nkeneye. Icyo nizeye nuko muri aya mezi inkotanyi zizagera aho zibona ko zitagifite uburenganzira bwo kutugaraguza agati gutyo, naho iyo mikino ntabwo nshaka rwose. Ndabikwijeje biramutse hari ibyo ntegereje nanjye bigomba guhinduka muri iyi mezi, hari ibyo nanjye ndi gukoraho ngo ndebe ko byahinduka muri iyi minsi. Bidahindutse bene iyo mikino ngewe ntabwo igenteresa rwose yo kugenda ngo baguhimbiye utwaha bagize gute bari monogosa bagifite ububasha bwose. Iyo nzira ntabwo izaba ari iyo, ntabwo ari inshishikaje. Iyo urebye nk'ibigeragezo n'abatavuga rumwe, kuko no mbere mu gihugu hari abatavuga rumwe na buriya butegetsi bashaka no kwandikisha amashyaka yabo ntiyandikwe imyaka ibiri itatu igashira indi gataha. Dufashe nk'urugero rw'ishyaka Darifa Umurinzi riyobowe na Madamu Victoire Ingabire Umuhoza, ubona yuko no ku mbuga nkoranyambaga biyita ko bashyigikiye buriya butegetsi usanga bamutuka abategetsi, ntibanababaze bati uyu mutegarugori muramuhohotera kuko ntabwo amategeko natanga uburenganzira bwo kwibasira umuntu cyangwa kumutuka cyangwa kumushinja ibinyoma. Ibyo mwebwe mwumva ari ibintu mwiteguye? Ibyo bigeragezo mwumva ari ibintu mwiteguye? Mwumva bya hari icyo mwakora ngo bihagarare n'ayo matora koko bigaragare ko agiye ari gutegurwa mu mwuka mwiza? Hari ibindi twiteguye bitari ibyo. Twiteguye ko twiteguye guharanira ko ubutegetsi bw'inkotanyi buhinduka, ahubwo tukaba twanahagwa. Ariko bene utwo dukino two hasi tw'amafuti, inkotanyi zifite ububasha bwose zigaraguza abantu gati, ushaka kwandikisha ishyaka ntibaryandike kubera twa duhato bagiye bashyira mu mategeko yabo, ariya mategeko agomba guhinduka, ariya mategeko atubangamiye agomba guhinduka. Ariko ikibazo si amategeko, ikibazo ni ububasha bariya abantu biha buri no hanze y'amategeko rwose burenze n'amategeko, byo kuba urubuga rwa politiki barufunga bakumva aribo bazayobora bonyine, bakumva abandi badashobora kuyobora, noneho niho bajya muri utwo dukino two kugenda babakura mu nzira ku buryo bashoboka. Aho dushaka kubahagarikira twebwe si aho ngaho, aho ngaho biba bikabije, baba bagifite ubushobozi bukabije, bagomba kugera ahantu babona ko badagomba gukomeza iriya mikino. Mutegereze muri aya mezi turebe uko bizagenda, ariko bagomba kugera ahantu nabo bumva ko iriya mikino igihe cyayo cyarangiye, ko bagomba kureka abaturage bagasubirana uburenganzira bwo kuba bakwihitiramo abategetsi. Iyo rero izo ngufu ntabwo ari iz'amatora, izo ngufu nizo niti za revolution zituma abategetsi bari barigize ibihangange barekeraho rwose gukomeza gukina n'abaturage. Bareba nabi nabo bakasigara. Erega birashoboka nabyo, yampaye nka data. Ese ugize ngo umwami muri za 1596 ntabwo yari akiri umwami w'u Rwanda, ntabwo yari afite ububasha bwose, ubuse byaje kugenda gute se? Bariya nta nubwo barusha ingufu uko abantu bumvaga ibintu icyo gihe, kuko barabyemeraga iby'ubwami, barabyemeraga n'umutima wabo n'abakayibanda ubwabo. Bageze kuri Repubulika ariko bari bagitekereza ubwami ko bushoboka rwose. Ubu rero muri iki gihe mu myaka 30 tumaranye nabo twarababonye, abantu barabarungurutse, abaturage barakambutse, baba abahutu, baba abatutsi, babe abatari bakeya bari mu ngabo z'igihugu, baba amahanga dukikije, ibyo byose ubiteranyije reka uzareba uko aya matora azagenda, ntabwo azagenda nk'uko yagenze mu bihe byashize. Mu kanya nari nkomoje kuri Madamu Victoire Ingabire Umuhoza, imbere mu gihugu avuga ibitagenda ndetse akagira n'inama abategetsi ati nyamara ibi byakosorwa. Nko mu byo aheruka kuvuga yabwiye Perezida Kagame ati nyamara ibyo wabashije gukora Abanyarwanda barabibonye, wakabaye ubisa abandi mu Banyarwanda, harimo abandi bashoboye, hagatorwamo abandi bakomeza urwo rugendo rwo kuyobora igihugu. Nawe waba ufite ijambo nk'iryo
umubwira cyangwa ubwira abamaze iyo myaka yose uvugaga 30 bayora oya ntaryo mfite ryo kubwira inkotanye ntabwo inkotanye urazigira inama zitumva umurimo w'umunyapolitiki wo muri opposition si ukugira ubutegetsi butumva inama abanyamakuru mwabikora abo muri durwadorome babikora ngewe ikimpagurukije no kubabwira ngo nibave mu nzira tubasimbure tuyobora igihugu uko kigomba kuyobora tuyobora abaturage uko bakwifuza kuyobora uragira inama abantu batumva bamaze imyaka 30 bacura abantu bufunda buhoro uwo ntabwo ari umurimo w'umunyapolitiki nge niko mbyumva ariko ndi wabyumva yabagira inama wenda umunsi umwe bazayumva ntawamenya ariko ndabona ko akazi kacu ni uguhaguruka gupanga ingufu zo kubakura hariya ubundi byakagombye kugenda neza binyuze mu buryo bwiza bw'amategeko nk'ubu bw'amatora tukajya mu matora batsinda bagatsinda twatsinda tugatsinda ariko nyine nawe urababona iyo roho mbi twayibonye muri kara karere twayibonye Burundi aho abantu bagira gutya bagatsinda n'uwatowe na rubanda bagasubira inyuma bakamwica atamaze n'amezi atatu ibyo iyo roho yari Burundi niyo iri hano hariya ibyo rero tugomba kubyitegura ubu ngubu neza nibyo namuhamuna kugiraga ngo njye w'ikinteye impungenge si uko bahindura udutegeko bakakugereka wakaba bakagira gutya ni uko tugomba guharanira ko ibintu bihinduka byaba ngombwa tukasiga gatwe ariko duharanira icyiza ariko simbona ko tuzanapfa kubera icyiza tugomba gupfa tuzabiharanira kandi tuzabigeraho ya warukomoje ku ngufu ku mbaraga ishyaka rimwe cyangwa umuntu umwe ku giti cye organization ishyirahamwe rigamije kugera ku butegetsi ryonyine izo mbaraga za hari ishyirahamwe ryagira izo mbaraga cyangwa mu bihe nk'ibi byo guhatanira umwaka kugeza ku mwanya wa perezida wa Repubulika bisaba yuko hari amashyirahamwe cyangwa amashyaka abona ko hari ibyo ahuriho ya cyane cyane nk'icyo cy'impinduka kugira ngo urwo rugendo n'uko guhatana babe babikorera hamwe urabona nko muri Kongo uribuka yuko bagiye bakora za koalisiyo kwishyira hamwe amashyaka aya n'aya kugira ngo izo ngufu uvuga ziboneke muri ihagije mutishyize hamwe n'abandi erega imbaraga zikenewe si za Padiri Thomas imbaraga zikenewe ni za rubanda birashoboka ko mu bihe nk'ibi ngibi ishyaka rimwe cyangwa organization imwe ibasha guhagurutsa izo mbaraga rero ibyo kuvuga ngo kwishyira hamwe nta ubyanga ariko abantu bishyira hamwe bati ibyo nyine nayo ni indi fenomena ariko hagomba kugira nyine abasa dore tuba mu Burayi urabona kiriya kintu gitwara abantu cyitwa train gari ya moshi iriho za compartment nka 40 ingahe ariko haba ari imwe gusa irimo moteri nta n'abantu bayigenda mwiyongi irimo moteri igakwega ibindi byose bikagenda ubundi ni bya politiki niko bikora do ishyaka rimwe umuntu umwe cyangwa ishyirahamwe rimwe rwose rishobora kugira ingufu mu gihe gikwiye gituma abandi babona umwanya bagenda bajyamo noneho bagafatanya batyo nuko gabi nagenda abantu nibo babarunda hamwe nta n'umufite akariro ntacyo bitanga rwose ndakubwiza ukuri ariko iyo harangije kuboneka groupe ifite imbaraga zikwiye ifite inspiration ikwiye ikwega abandi rwose bagafatanya kubera iki mbivuga nuko abarangije kubona inkotanyi nibyo zadukoreye turi benshi cyane abanyarwanda ni benshi cyane bari aba bari mu gihugu baba muri za organization zinyuranye ikibagora gusa ni ukubona ko kariro kaka buri wese akabona uko agenda acomekaho wagoye kuri izo ngufu kugira ngo bihinduke niyo mpamvu mvuga ko ingufu zizahindura biriya buriya buryo bwo kuyobora bizimeze nk'iza revolution yo muri za 1630 ngaye 1631 ziriya zakuye ingoma ya cyami zikazana Repubulika ni za rubanda rero ntabwo twanga gufatanya n'abandi gusa gufatanya ndabigira etape binyuramo bigira inzira binyuramo ariko gufatanya ibyo bizanikora harabura gusa hari igihe habura aho abantu bafatira ubundi byose bigakorwa ariko nta n'uwabishidikanyaho mu Rwanda niko bizagenda tugomba